تنتا بيس الناس جابوا كوب دارو عندي أبوالي جتشوري يا شوفا إتيان وينا جاني بجو إتيان وكتو سيان وينا أتقاري إتيشوري أبوالي جتشوري أبوالي جتشوري أبوالي جتشوري أوكي وباموني لكاني ومشاري سيب رولي تيفو تتاني ميشي كان ديان هون ليكي إنينيا سيبو إنينيا Maximed, link up with the world. Fiesta.
Ngiye kugenda sinanamubonanga. Ruhusha. Unagumanga, suhave.
Yes, we sister. Muzimino bonye. One go off the mutuazima. Go? Urija chuchu mutuka rozuye. Mana nyagasani, we need to be cool. Chirani gichichi chamoni yani. Uzukuno chimeze. Chabgatare muneve, chamba inimi here, rano, chifitena mawe. Nana subgoni mubjara, muzaja musimbura nyakonsu nga. Uzaja mwaza kumawana mwaza ninjuru. Uzuka jangwano ni muri parki. Inzovu. Cyamfatanije none. Yesu wewe ngo bakujyane kwa muganga. Ufite ikibazo kandi ufite ikibazo. Sinde nakubwiraga. Ufite ikibazo gikomeye cyane. Nani soni kukamurenza igipangu. Sinde nakubwiraga kandi. Yona. Gatubwire dare nyokoro meyaje. Vuga. Tugire icyo wamukundi. Vuga. Tugire. Vuga. Yash. Umva. Hano ni mu rugo rwanjye. Ngiye kumwirukana. Inzo. Ngiye kumwirukana. Sha. Uretse atahuramba. Ukuntu umuntu yashije umwanya wanjye. Kumwirukana ni wakunze koko. Ngeze ngo uriya mugore mugenzi wawe niwo uguteta. Kore. Ni umugore nyine. Rengere kuganira nabi nawe ubanira nabi ndabona wadimbye magakanzu gashasha udusatsi washokoje madamu mugenzi waje kugusura disi we subwo nani so nibuguteye se shanga kunarutse shirwanje dela yabaye amahorora ibyo nayije kukubwira uriya mukobwa rero ajya guhari igicuri akamara amasaha abiri muri kuba usiga ngo sibyo bibaho bibaho kumwegera twese ni ikibazo niyo mpamvu nanjye ngarutse hano iyo tumwegereye abura umwuka uravugisha ukuri se ndavugisha ukuri Ege ibibazo cyangwa bumva ari ibibazo bikomeye birakomeye cyane ariko mugumye mwihangana nyine ubwo nanjye reka ngende nzagara ku butaha kandi Imana ibahe umugisha Bye. Gira amahoro yego namwe Mana we nari nirahuriye umuriro nari nirahuriye umuriro Mana ushimwe Mana Mana nzahora ngusenga Mana Mana ushimwe rwose Mana ushimwe ibaho usikuko umuntu urwaye kuriye yari kuzangwaho ewe Mana ushimwe ihimbazwe rwose Mana yemeze yanwaye najyana ibyo ibyinyo byose yanwaye natware igicuri mama we ubu yagiye yagiye
Alo? Sister uri he? Waje se hano kwa Bwenge ko hari ikintu twashakaga kudufasha. Ntabwo gitinda rwose. Oya wowe fata moto ubanguke. Urabukoze. Nyaruka. Sawa. Bravo neza bavandi. Uzi ko uri nyera gutabara ku mwaka musa bwo hagera. Umeze mutase. Mama kare nari ngiye gusoma mu rwa ariko nse numva byihute Rwanda vuga reka nza numva kibazo. Uzi ko uri ko tugwamagaye sandi buze ari ntano mafi. Uva mu gicu ko tugwamagaye. Wa mukoko chukari wa mukoko kanisi ya ashaka ko tumwitiramo umuhungu mwiza wa bakusirana yakuze ajye kuzana umuntu yakuze ariko ni sinzi niba ko ari n'umugabo muzi muri buze kuko ntavuye umugore mugenzi we ari uje kumutereka umugore ni umugore kuko ukuna neza afite amabere afite ikibuno none hinda bajyangira imikigega Nese afuganwa n'umuntu umugabo urebye kumaso. Reka yarabapfumuye amarine none uzagatwe mu muryango wacu. Ibase. Azaba ari kwisi. Nta wacu wapfuye ari hehe? Amahere. Amahere ni muri umugabo. Amahere. Izina rya Yesu. Mwumve njye mwica kuva. Hagomba kubanza kuba imana. Twakoze abokabwiriza. Tura dushaka. Uyibagiye umuryango avukamo. Urumva? Yego. Ntabwo wigeze ntabwo wamuganiza umubwira umuryango avukamo amabwiriza agenderaho ntabwo byashoboka ngaho nimumbwire icyo mumpamagariye icyo turagwamagaye rero ngo idufashe nabwo ibintu twabyishoboza ngiye na bwenge udufashe duhitiremo umukobwa kuko
kura ni umukobwa wacu tumitire mu muhungu mwiza umukwe wacu nyine ubereye umuryango wacu ibi bintu bimbiye mu menyo no mu mutwe bwenge koko itara kurya no mu gatuza iyo umubona none se basa mu bahungu bandi ni benshi se ahubwo ko numva ari akajagari wapi ni batayo isoko n'amaduka n'abakiri na bose bazere ko abagomba kugira tukamuhitiramo abo dushaka turanabapima njye hano nanditse amabwiriza wowe nsanga ndabemeje amaraso yanjye ni mwebwe kabisa nta kibazo ibyo biroroshye njye rero dore ibisabwa nari nanditse umusore mwiza ku isura umusore muremure byibura ufite metero imwe na mirongo inani metero imwe na santimetero mirongo inani ufite mikoro ubatse n'umubiri ariko ufite n'amafaranga nk'uko ubwenge arabivuze ni wowe mwana ugomba kuza bamuhamagaye ni wowe mukwe dushaka bamuhamagaye baraje abahungu nka 600 numvishije amagare kariza tubwira aho bageze rero tugisha rero ubu ngubu ndateka baje reka nzanye indi ntebe nzanye indi ntebe ubwire na tante n'abari hafi mu kanya kajya gufasha akazi umvise mugenzi nanjye reka nze ndebe uwo muntu ufite santimetero imwe na santimetero mirongo irindwi uzagera hehera ariko manze twabakoresha dore koko kariza n'ubushongore bwe n'ubwiza bwe ngo se umusore yabasha kumugura amavuta yisiga kurenza igipangu wabyumvishe okay tubwire ngatubwire neza yewe
nize amashuri abanza guhagarara se twabwiye ngo wicara ndebere umukwe utange guhagarara kwa nyirabo ayisumbuye naje kwiga ibyerekeye guteka hoteli mbese sibyo ibyo guteka nize ibyerekeye amahoteli n'ubukerarugendo ni naho nahuriye n'umukobwa wanjye numva ndamukunze sibyo kandi yankundiye iki inyinya sibyo inyinya sibyo ankundira n'iki n'uburebure bwanjye haguruka turebe uburebure ufite uburebure ndabufite ni ukuri kw'imana kandi njyewe no mu mubiri
umuryango wacu tugira amabwiriza tugenderaho ntabwo umuntu uri munsi ya zira metero twari kumwemerera kuko tubera umukwe wacu ariko ibi twese ariko ibisabwa byose urabyumvira nanjye nkwaye Yesu Imana yari yarabikoze rwose uramwegukanye urakoze cyane sawa waba ugiye tugasigara mu kanama nk'umuryango tukaguha igisubizo ariko Yesu ni yawe murakoze cyane mwemere Yesu yamuhaye Yesu nanjye ni Yesu rwose yamuhaye Yesu Yesu sawa ariko umva nyumurangurira kanama ariko mugisha nawe no oya nta kibazo nta kibazo cy'amafaranga sawa urakoze cyane rwose sawa Thank you.